Muganga yangaruye mu nganzo, muganga yangaruye mu nganzo nzima, muganga yangaruye mu nganzo y'ubuzima. Muganga yangaruye mu nganzo nzima. Mpagaze ku mpinga y'uwabagabiwe ubuzima, mpanika inganzo ingaruye ku ngingo y'ubuzima, mbushimira Imana nshimira muganga umuhanga yagabiye ingabire ibukiza n'ingabo iburinda kuzima. Naramwitegereje yita ku b'amagara abangamiwe, nsanga atagangahura abarembye gusa bamugana, ni bene murengezi tugana ubuzima ntibutugendane, nashimirwa ubumenyi umugenga wacu yamugeneye. Ndiyumva kera ntaragana ivuriro, igihe nari ntaravuka, ndavuga wa munsi mama atera isengesho ryivugira, numva papa mushigishira agakoma mukomanga, ibise bimunkumbuza ubutitsa nshaka guseruka ku isi. Muganga yangaruye mu nganzo nzima, mu bagabiwe umuco mubona atari nka bya bigashanya byanguyeho nigore, mbona binyegura binkorakora mu mifuka binyegekanga mu kangaratete byangarana ibitaguranwa ubutagurwa, binsiga nganya amagara ncika ndamirwa na muganga. Muzi mubanza uburangare kuva bagabirwa ubuzima, biga kububungabunga banga ubujiji ubunebwe n'icyaha, bavangavanga ibitabo barabivangura birabavugurura barangiza neza amasomo y'imihigo biyemeje kwesa. Simugarukiye nsongwa nka cyagiye muganyira, sinabura kumusogongeza ijwi rikiza umusonga, sinarisha rishimisha imufasha kudushimisha, muganga umbikiye ibanga aho uri hose ndagushima. Sinakwitiranya nkubatiza udakwiriye kwitwa, sinakwibagirwa iryo numvanye ingeri zose zishima, sindi umusizi wasiganira guserukana n'abeza basiga, bagaruka ku mazina y'abanyamugisha nka muganga. Ngarutse ntajugumira njagatwa n'umuriro numvaga, nta byiyumviro by'imvange nyobyabwenge numva, nigaruye nta gihunga nemye ku birenge nibuka neza umunsi byangaga kunyumvira, ngana muganga ngaragiwe nako ndandaswe. Negamiye umwami Imana imenya iby'ejo nanone, nubwo byandenga nkongera kwibona kwa muganga, naguma mu byiringiro bingarura mu mbaraga nibuka, nganika iyi nganzo y'utiganda agoboka ubuzima. Simwinginga mugana simunenga ndamwigana mu migirire ntarangarana amagana y'abamugana, mu myigire ahora yigira kubasangira mwuga, mu migwagwa neza agwiza ibigwi kinyamwuga. Simusayindira dukosora tugoboka uko ashobozwa, ya mikoro n'ibikoresho byiheje akora iyo byabaga, iyo abonye bibaye ngombwa twohereza ahisumbuye, ijisho rye rikatugendaho no mu mbangukiragutabara. Iyo ngize impungenge n'ingingimira mu ngingo z'umubiri, imbaraga zimbanya urucantege sinicarana imigwi mibi, ikigo nderabuzima nkigana bwangu ngana muganga, nkaza kwiringira ibanga n'isezerano ry'ubu buzima, nkabona guhumeka mbona ikibazo kivugutirwa umuti. Umutaduha tukaramuka ntuvugutwa n'ikiganza kimwe, ubumwe bw'abahuje ubwenge bwunganirana n'iteme, umutima uhuguka ukagendana n'ibiburaganza hose, abari mu manegeka bakayagobotorwamo nta mpungenge. Abahanga bahingura ibikoresho byunganira ubuzima, ndavuga ibyunganira n'ibisimbura ingingo zidahahwa, n'ibihangamura serivisi zigoye zikatugeraho zihuta, ntiduhweme guhimbaza ishoboza abaduhangayikira. Uwo mvuga si umuvugizi gusa mu bandi bavuzi bizerwa, umwunganizi mvuga ndamuzi namunyuze mu biganza, ubwo nabonaga ari ntacyo ntunze cyangarura ubuzima, yankuye mu kangarateta ngarura mu ibaruramutungo. Buri munsi ninginga Rurema iyo mugarutseho musabira nk'umwe mu bahanga bibuza agahenge ko kugoheka, bahanze amaso ibihe byose ku buzima bw'ibiremwa, biga ingamba bahanga izindi zigamije kubungabunga no kurengera ubuzima ngo bugumane icyanga. Reka rwose mugire ingingo y'umunsi muri iyi nganzo, nubwo ntabona amagambo yose yarondora agaciro n'urukundo ngomba muganga udahwema kutwitaho, nta ngingimira ngira iyo musabira umugisha utagimba. Sinkamwibagirwe buri gihe uko nteruye isengesho nsabira abanyabuzima bose ubuzima buzira kuganzwa n'imitego sekibategaho tugana dushaka ubuzima, ngo natugwira gitumo muganga ntazahatangwe. Naguwe neza ubwo yatwitagaho yigengesereye, atagambiriye kudutindana mu biganza by'ivuriro byiza, atanifuza ko twagira imigwi y'abatagira kwihangana, ahubwo areba icyatugirira umumaro kurenza ibirebwa. Muganga yatugoroye ingingo n'ubwenge turamusanga aratuganiriza tugira inama z'ingenzi, ngaruka kuri iyi yaduhugura ati nta muhanga w'impanuka ahamanuka. Arongera ati nta buhangwa no guhima ubuhungetwa, tumugana ubuzima butaragera ahatagoragozwa. Umurwayi ararwazwa icyago ni urupfu rwogapfa, sinarutega iminsi rurusha n'abaganga amaboko, sinabura kurwibutsa ko ari umunsi ruzatungurwa, se w'ubuzima akazatugabira ubwiteka aho rutagera. Nta rupfu rumunyura mu myanya y'intoki atarurasheho, nta gahinda katahanywe n'umurwaza kamusize aseka, nta muganga utaraguwe neza n'iyi mbyino yuje amahoro n'amashimwe, yaba yahinduriye agahinda umunezero. Inyungu ikwiye muganga asakangarika amabandari rwose, iyo tugobotse twifuza kwigondera tukamuhundagazaho. Iyo imibereho myiza iciye akabogi mu biremwa byose, nta kiruta kubona ubuzima bwiza buganza muri byose. Reka ngumane inganzo nzima nkwifuriza ubuzima bwiza, gumana ubuzima nyir'ubuzima na muganga ugira uti gera ku ntego muganga, uri ingenzi mu ntore nzima, garagara neza uri igitego mu kurengera ubuzima, goboka bose bagira ubuzima bwiza, uzabigororera. Muganga yangaruye mu nganzo, muganga yangaruye mu nganzo nzima, muganga yangaruye mu nganzo.